Hi guys, welcome back to Barbie's Kitchen. Uyu munsi tugiye kuba dutegurira snack y'ibirayi. Rero muri iyo snack turakoresha poivron, celery, ifarini, amagi, umunyu n'amazi. Gusa ibirayi byacu tubirengeza amazi dushyiremo umunyu turangiza ducane. Ubu ngubu tugiye kunomba ibirayi byacu. Ubu ngubu ngiye gushyiramo umunyu mukeya, nshyiremo n'agafu gake, nongere mvange. Nindangiza nshyiremo celery na poivron. Turangiza dufata ibirayi bike tubibumbe, niturangiza dushyiremo ikanya. Impamvu nshyiramo ikanya ni ukugira ngo hazemo design nziza. Niturangiza dufate ikirayi cyacu tugishyira mu magi, turangiza tukivanemo tugishyire mu ifarini.
ubu ngubu ngiye gushyira amavuta yacu. Dutegereze abanza ashye, niturangiza dushyiremo ibirayi byacu. Ubu ngubu tugiye gushyiramo ibirayi byacu. Ngubu ngiye guhindura. Ubu ngubu snacks zacu zamaze gushya, ubu twajya ku meza. Wow, mbega ukuntu zisa neza. Namwe mwazabigerageza mukazikora, mukanyandikira ibisubizo byanyu muri comment section. Bye.